mwese abadukurikiye mukomeze kugenda mugubwa neza cyane. Turavuga urutonde rw'abahanuzi uburyo bagiye bakurikirana kuva kuri Samuel kugenda ukagera ku muhanuzi wa nyuma ari we Malaki. Ambo reka duhere ku muhanuzi wa mbere witwaga Samuel. Abanyamateka bavuga ko yaba yarabayeho mbere y'ivuka rya Kristo myaka 1500 kugeza mu 1010. Samuel rero yari umuhanuzi ukomeye cyane cyane cyane. Yabayeho ku ngoma y'umwami Sawuli. Sawuli yaranzwe n'ibyiza n'ibibi uko amateka bivuga. Afite byinshi byamuranze byiza imirimo yakorewe Uwiteka, ariko nyuma aza no gukora n'ibintu bibi cyane nkuko Bibiliya ibivuga. Yusomye muri Samuel wa mbere 8:31 hari ahantu Abisirayeli babwiye Uwiteka bati turashaka umwami natwe tube nk'irindi shyanga nk'andi mahanga yose dukeneye umwami. Uwiteka abwira Samuel ati abo bantu bavuze ko bashaka umwami nubare yuko rero bashatse ku ntugira ikibazo. Samuel rero buriya harimo n'abantu batabimenya yagiraga abahungu nk'uko bigaragara muri Samuel wa mbere 8:1 kugera 22 ko ndasoma igice cya 8 kuva ku murongo wa mbere. Aravuga ngo Samuel amaze gusaza agira abahungu abacamanza b'Isirayeli. Imfura yitwaga Yoweli ubuheta yitwaga Abiya bari abacamanza b'Iberisheba, ariko abahungu be ntibagendanaga ingeso nk'ize, ahubwo bakiyobagiriza gukunda ibintu bagahongerwa bagacurwa kibera. Nuko abakuru ba Isirayeli bose bahera ko baraterana basanga Samuel Rama, baramubwira bati dore uri umusaza kandi abahungu bawe ntibakigendana ingeso nk'izawe, none rero twimikira umwami ajya ducira imanza nk'ayandi mahanga. Ubundi Abisirayeli iki gihe abahungu ba Samuel bigaragara ko aribo bana rimwe na rimwe hari ukuntu bigaragara ko aribo babaye promoteri y'Abisirayeli kugira ngo basabe umwami. Ubundi Abisirayeli bari basanzwe babanye neza na Samuel. Hari ahantu Samuel yahagaze arema aravuga ngo mushinje ko ari wowe banaraririye inka, hari wowe nahuguje ibye, dore ndashaje nabaciriye imanza nabaye umuhanuzi wanyu, niba hari wowe banaragiriye nabi, hari wowe nariganije muhagarare mu nshinje. Babura ngo ikintu bamushinje Samuel yari umuhanuzi, biravuga ngo yari yarahindukiye mu buhanuzi ngo kuvidani kugeza i Berisheba bari bamuzi cyane ku nk'umuhanuzi, ngo nta jambo yigeze avuga ngo rigwe hasi. Samuel n'ubundi yakomeje kuba umuhanuzi no mu gihe cy'ubwami bwa Dawidi. Ubwo twakomeje Dawidi yaranzwe n'ibyiza nubwo agira n'ibi byinshi nawe yakoze, ariko bavuga ko yashoje neza urugendo rwe. Dawidi yafite amakosa yakoze, ariko Imana ikamukunda cyane kuko yahitaga aca bugufi akihana. Mu gihe cya Dawidi Imana yagiranye neza, yagize ibihe byiza. Samuel nabwo yari akiriho, mwibuka ko ari nawe wamwimitse amwimikira ubwami. Mu gihe Samuel yari amaze gutaha rero cyangwa se ashaje, hakurikiye undi muhanuzi witwaga Natani. Ubwo rero nituza kujyana ndi kuvuga ibintu byaba byiza niba ufite aho wandika, niba ushaka kwiga uze kugenda wandika, kuko hari igihe ndibuze kuvuga byinshi ukaza gutakara. Okay, no muri icyo gihe Natani muribuka ko Samuel ubwo yari amaze gusaza. Bavuga ko Natani yaba yarabayeho mu 1000 yatangiye guhanurira Dawidi, kuko Dawidi yabaye umwami kuva mu 1010 kugeza muri 970. Iyo mbere y'ivuka rya Kristo babaraga basubira inyuma. Noneho icyo gihe bavuga ko Natani yatangiye guhanurira Dawidi, yarahanuye mu gihe cya Dawidi. Muribuka ko n'igihe Dawidi yakoraga icyaha akicisha Uriya akamutwarira umugore, muribuka ko ari Natani waje no kumuhanurira amubwira amakosa yakoze. Ibyo uzabisoma mu bami ba mbere 11 kugera muri 29. Hanyuma Dawidi amaze gutaha cyangwa se ashaje,
yimitse Salomo, mu bantu bimitse Salomo, Natani nawe yararimo. Murabyibuka ko Adoniya yari ingoma agashaka yuko ngo ari uzasigarana ubwami, ngo aragenda ajya ku musozi ajya kwimikirayo yajyanye n'abandi bahanuzi barimo wa muhungu umwe mu bahungu ba Ahitubu yitwaga nde. Yes, ariko mu bantu bari bagiye icyo gihe bari bagiye umwe mu bahungu ba bari bararokotse igihe Sawuli yicaga abahanuzi akica n'abakozi b'Imana icyo gihe, noneho abaziza ariko Dawidi hari umwe mu bahungu bari bararokotse niwe wajyanye na nuko izina rinciyeho, kandi mfite ibintu byinshi ntabwo nasubira inyuma kurishakisha ariko birimo. Noneho abagiye kwimika Adoniya aragenda yimikira ku musozi, amakuru aramenyekana ngo nuko Batisheba araza abwira umwami agiriwe inama n'umuhanuzi ndetse n'umutambyi na Natani yari arimo abantu bamugira inama ngo aramubwira ngo Adoniya yimitse agenda abwira umwami umwibutse ko yari yaravuze ko Salomo ari uzima ingoma. Mu bantu bagiye kwimika Salomo, Natani nawe yari arimo. Aho rero ni naho Natani asoreza ubuhanuzi bwe, avuga ko ubuhanuzi bwa Natani bwarangiye ku ngoma ya Salomo. Numva tumaze kuvuga abahanuzi babiri, twavuze Samuel ndetse na Natani, babayeho ku ngoma ya Sawuli na Dawidi. Natani yabayeho ku ngoma ebyiri, ya Samuel yabayeho ku ngoma ya Dawidi n'iya Sawuli, ndetse na Natani abayeho ku ngoma ya Dawidi n'iya Salomo umuhungu we. Marero ya Salomo nkuko Imana yaravuganye na Dawidi imubwira yuko nubwo yakora amakosa nubwo yagira gute imukunda cyane nta kizamutwara, ivuga ko inakunze umuhungu we, izamushyigikira, izabana nawe, imuvuga ibintu byiza cyane, iravuga ngo nacumura akayikorera amakosa akayigomera, izamugira imbabazi ku bwa Dawidi, ntabwo izamunyaga ingoma, cyakora izabikorera abana be. Niko byagenze, Salomo yakoze ibyaha byinshi bibabaza Uwiteka, ariko Imana kubwo isezerano nagiranye na Dawidi iravuga ngo sinzivuguruza ku bw'umugaragu wanjye Dawidi, icyakora ku bahungu bawe nzakwereka ikintu nzakora. Mu gihe abahungu umuhungu wa Dawidi wa Salomo yimaga ingoma Rehobowamu, yaje ategerejwe abantu bavuga ngo buriya bavuga ko mu gihe cya Salomo hari ari imisoro myinshi cyane, bigaragara mu ijambo ry'Imana. Buriya mu gihe cya Salomo abantu barasoraga, habaga ubucuruzi, abantu bageraho bivovotera n'imisoro, bageraho bivovotera n'ibyo bakoreshwaga n'umwami Salomo. Uribuka ko rero ubwo yimaga ingoma umuhungu we Rehobowamu, icyo abantu bakuru babanje kumubwira bamusanze baramubwiye ngo turakwinginze uzadutware neza, ntuzatugire nka so yadukoresheje uburetwa atwaka imisoro irenze n'ibindi byinshi, niko bamubwiye byinshi cyane. Aravuga ngo mureke njye kugisha inama, mu nama bamugiriye abakuru ntiyazumvise, ahubwo yumve ngo iz'abatoya. Aravuga ngo data bakubitishaga agahera, nzabakubitisha musumba zose. Avuga n'ibindi byinshi ngo data bakubitishije ikiboko gye nzakoresha Scorpio n'ibindi nk'ibyo. Abantu bari revoluta ubwami bucikamo kabiri. Kuva bucitsemo kabiri rero niho ibintu binakomera, ni nawe ibintu bikunda gucangira abantu benshi. Akumva abantu baranura ngo umuhanuzi ngo yari Samaria cyangwa se yari wa Isiraeli ngo n'umuhanuzi w'Ubuyuda. Rimwe na rimwe nibyo bikunda gucanga abantu. Kumva ngo umuhanuzi wa Isiraeli ngo n'umuhanuzi w'Ubuyuda. Kumva ngo umuhanuzi umwe yari yavuye ngo muri Isiraeli cyangwa se ngo yari yavuye i Buyuda ngo azaje muri Isiraeli ngo azi Samaria, ibintu nk'ibyo ngibyo. Aho niho bikunda gucangira abantu. Ibyo tugiye kugenda tuganiraho. Thank you.
nari maze kubikubwira nyuma y'ibicumuro bya Salomo no kubabaza uwiteka kwe byagize ingaruka ku bana be nkuko byagenze icyo gihe umuhungu we yimye ingoma nakubwiye amakosa nawe yakoze abasaza baje kumubwira ibyo babifuzaga abakuru icyo gihe ntiyabyubahirije rero Rehobowamu yari umuhungu wa Salomo yatangiye nabi anasoza nabi yayoboraga ubwami bw'Ubuyuda icyo gihe ubwami bw'Ubuyuda bwari burimo bwari bufite umurwa muri Yerusalemu kuko icyo gihe bukimara gucikamo kabiri ubwami niho ibibazo bitangirira kuvuka abantu ntabwo bajya basobanukirwa aho ngaho bucitsemo kabiri yayoboraga Ibuyuda hari hasigaye imiryango ibiri wa Yuda n'uwa Benyamini niko amateka atubwira yarasigaranye imijyi irimo Yerusalemu ari naho umurwa mukuru asigarana Heburoni asigarana Berisheba nayitwaga Lakish naho mu bwami bwa Isirayeli icyo iyo bavuze ngo ubwami bwacitsemo kabiri icyo gihe hasigaraye habaho ubwami bw'Ubuyuda n'ubwami bwa Isirayeli ubwami bwa Isirayeli bwari bufite umurwa nabwo witwaga Samaria ariyo mpamvu iyo musomye mu gitabo mu ijambo ry'Imana hari ahantu ngo umuhanuzi ngo watumwe n'Imana yaje avuye ngo mu bwami bw'Ubuyuda bavugaga ko ari nabo basigaranye Imana ngo agenda agiye i Samaria agiye gusenya icyotero cy'Isamariya kibigirwamana by'Isamariya agezeyo umwami w'Isamariya icyo gihe ngo amutunga ukuboko amutunze urutoki ngo ukuboko ke kuranyunyuka ngo aramubwira ngo nyingingira Imana ngo aramwingingira hanyuma ngo haza umuhanuzi w'umusaza icyo gihe uwo muhanuzi w'umusaza bavuga yuko ngo yari w'Isamariya araza abahungu be baramubwira ngo haje umuhanuzi udasanzwe waturutse Yerusalemu yatunze yasenye igicaniro cya Bayali n'ibindi nk'ibyo ngibyo ngo aravuga ngo munyereka wari ngo amubwira ko agiye ngo ashyira amatandi kuko ndogo bagenda mukurikiye aramubwira ngo Imana iravuze ngo ngwino ryari yavuze ko atari buze kurya n'ibindi byose aramushuka hanyuma yaramaze kurya nibwo yamuhanura aramubwira ngo uwiteka aravuze ngo kuko utumva icyo mwavuganye nuva hano uzapfa nari zakwica ari nabyo byabaye rero uwo muhanuzi wumva bavuga ngo yari yavuye i Buyuda akajya i Samariya yabaga avuye i Yerusalemu akajya mu kindi gihugu bahoze ari ibihugu bimwe ariko biza gutandukana bamivuga gutyo kugira ngo mfashe wenda abantu batamenyereye izo mvugo zo muri Bibiliya noneho rero agenda ajyanwe no gusenya ibicaniro kuko Imana byagezeho birayibabaza ikagituma abantu baturutse i Yerusalemu kuko bavuga ngo niho hasigaranye byibura abantu bazima batari yanduza ku bw'ibigirwamana muri icyo gihe rero ku ngoma ya Rehobowamu akimara kwima ingoma yakoze ibi byinshi cyane byabaje n'Uwiteka aha rero umuhanuzi witwaga Shemaya uzabisoma mu ijambo ry'Imana yaba mu gitabo cy'ingoma za mbere igice cya 12 igice cya 14 za mbere 15 n'andi nk'aho ngaho ndetse no mu gitabo cy'abami cya mbere 15 andi agiye atandukanye wagiye ubisomamo kuko ntabwo umunsi ndusoma imirongo myinshi naza ku misreading abantu ariko niko byagenze ibyo ngibyo ndi kukubwira igihe ubwami bwacikagamo kabiri hari undi muntu waje witwa Yerobowamu nabyo bikunda gucanga abantu Yerobowamu ntabwo ari umuhungu wa Salomo yari umugaragu wo kwa Salomo ahubwo rero yarazi ngo kuryoshya abantu no kubareshya birangira igice cyasigari nawe ajyanye igice kinini igice cyiyomoye kuko hasigaye ubwami bw'ubwami bw'Ubuyuda nakubwiye ko bwasigaranye amoko abiri cyangwa se ibice bibiri Abayuda n'Abenyamini imiryango ibiri indi miryango icumi yari isigaye y'ubwoko bwa Isirayeli ijyanwa n'umugabo witwaga Yerobowamu ahoze ari umugaragu wo kwa Salomo mu gihe cye nawe yatangiye nabi anasoza nabi ubundi hano bavuga ko yatangiye nabi icyo gihe rero ubwo yari ariho hahanuraga umuhanuzi witwaga Ahiya urabyumvise mu gihe cya Shemaya ahanura Shemaya ahanuraga hanahanura umuhanuzi witwa Ahiya Ahiya yahanuye ku ngoma ya Yerobowamu muri Samariya cyangwa se muri Isirayeli mu Buyuda ahanura witwaga Shemaya ku ngoma ya Rehobowamu Yes.
Okay, muri icyo gihe bavuga ko uyu mugabo witwaga witwaga Yerobowamu yari asanzwe ari umugaragu mu rugo rwo kwa Salomo. Hanyuma rero igihe abantu batandukanaga cyangwa se batumvikanaga, icyakurikiyeho nuko ubwami bwacitsemo kabiri, nibyo narimo nkubwira, bumaze gucikamo kabiri. Igice kinini cyajyanwe n'uriya mugabo wabujyanye akabiyegurira yari inderero ya Robowamu. Amateka aravuga, iyo dusonye mu ngoma, ingoma za kabiri icumi, haravuga ngo Robowamu agisheka ishekemu, kuko ari hariho Abisirayeli bose bari bagiye kumwimikira. Bukeye Robowamu mwene Nebati abyumvise, kuko yari umwe yari muri Egiputa aho yari yarahungiye umwami Salomo, aracikuka. Yerobowamu igeze no guhemukira Salomo cyangwa se hari ibyo batumvikanyeho, arahunga aragaruka. Rero yumvise ko Salomo yapfuye, baramutumira. Nuko Yerobowamu n'Abisirayeli bose baraza babwira Rehobowamu bati, so yadushyizeho uburetwa butubabaza, none utworohereze iyo mihakire ya so yatubabazaga n'uburetwa bukomeye yadushyizeho, natwe tuzagukorera. Niko bamubwiraga abantu icyo gihe. Maze rero arabasubiza ati, nimugende mumare iminsi itatu muzaze munyitabe. Nawe nuko abantu baragenda. Maze umwami Rehobowamu agisha inama abasaza bahagararaga imbere ya se Salomo akiriho, arababaza ati, murangira nama ki nzasubiza abo bantu? Baramusubiza ati, nugirira neza abo bantu ukabanezeza ukababwira amagambo meza, bazakubera abagaragu iteka ryose. Ariko yanga inama yagiriwe n'abasaza, ajya inama n'abasore babyirukanye nawe bamuhakwaho. Arababaza ati, mufite nama ki tuzasubiza abo bantu? Bambwiye ngo nimborohereza uburetwa umukambwe wanjye yabashyize. Nuko abasore babyirukanye nawe baramusubiza ati, uko ni ko uzabasubiza abo bantu? Bakubwiye ngo so yarabashyizeho uburetwa bukomeye, ariko ngo wowe uborohereze. Babwira uti, agahera kanjye kararuta ubunini ikiyunguyungu cya data, ndetse nubwo data yabashyizeho uburetwa bukomeye, ngewe nzabarushirizaho. Data bakubitishaga ibiboko, ariko ngewe nzabakubitisha sikorupiyo. Ibyo nari nabivuze. Hanyuma reka nkubwire uko byaje gukurikiraho, kugira ngo batandukane ubwami bucikemo kabiri. Baza Abisirayeli bose babonye yuko umwami yanze kubumvira, abantu basubiza umwami bati, nimugabane iki dufite kuri Dawidi? Nuko rero nta no kuragwa dufite kuri mwene Yesayi. Nimusubire mu mahema yanyu yemwe Abisirayeli mwese. None Dawidi urimenya ari ibyawe n'umuryango wawe. Nuko Abisirayeli bose basubira mu ngo zabo. Ariko Abisirayeli baturaga mu midugudu y'i Buyuda, bo batwarwaga na Rehobowamu. Bukeye Rehobowamu yoherezayo Hadoramu wakoreshaga ikoro, Abisirayeli bamutera amabuye arapfa. Umva yoherejeho umuntu ugiye kubasoresha. Umwami Rehobowamu abyumvise ahuta yurira ajya mu igare rye ngo ahungire i Yerusalemu. Uko niko Abisirayeli bagandiye inzu ya Dawidi kugeza n'ubu. Icyo gihe rero ubwo byandikwaga nyine niko byari bimeze. Hanyuma icyo gihe bikimara kuba ibyo ngibyo, nibwo Yerobowamu yahise yinjiramo nawe agira abo yitwarira nyine. Mu gihe rero Yerobowamu yari ariho, yatangiye nabi ndetse anasoza nabi, hanuraga ku ngoma ya Rehobowamu i Buyuda, hanuraga uwitwaga Shemaya ku ngoma ya Yerobowamu haganura uwitwaga Ahiya. Aha, Shemaya akomeje guhanuramo gakeya, kuko nubwo umuhungu wa Rehobowamu yazaga mu Buyuda, ubwo ndagenda mbikurikiranye, yitwaga Abiya, nawe yakoze ibyangwa n'Uwiteka cyane ndetse yababaza n'Uwiteka, kuko icyo gihe aracyohanura Shemaya, ari nawe waje gukomerezaho gatoya mu gihe cya Asa. Shemaya ubundi yahanuye ku bami babiri b'Ubuyuda, yahanuye ku ngoma ya Rehobowamu na Abiya, n'igihe gito cyane gatoya ku ngoma witwaga Asa. Rero kuri iyi ngoma nibwo urumva hari ariho umuhanuzi Yehu avuyeho, hazaho abandi bahanuzi
narimo nkubwira hahise hakurikiraho Mikaya muramwibutse Mikaya ni wa wundi wigeze kubwira Mikaya muri buka abahanuzi ku ngoma ya Habu bajya inama bahanura umwami byiza ariko ngo ari umwuka wo kuyobya bavuye ku mana ariko Mikaya aravuga ngo nabonye umwami ajya ku rugamba ntatabaruka amahoro icyo gihe umwami ngo anavuga nabi cyane ndetse n'abandi bahanuzi baramukubita bavuga ngo kuki wanura ibyo udahanura umwami bibi ino nk'ibyo ngibyo ku ngoma ya Habu rero Eliya nibwo yaje Eliya yarahanuye ku ngoma ya Habu muribuka ko abahanura ibibi cyane kuko nabo bakoraga ibibi kugeza ubwo Eliya yashaje ubwo turi mu bwami bwa Isirayeli ariko tugenda tubigeranya na Yuda igihe Eliya yahanuraga mu bwami bwa Yuda hahanuraga afatanije na Mikaya bavuga ko bahanuye mu bihe bimwe hahanuraga witwaga Hanani hanyuma Hanani ashaje ku ngoma ya Yehoshafati muri Isirayeli ngo nta muhanuzi mbona bashyizeho wari uhari icyo gihe hariye babayeho nabo batagira mu Bayuda sorry mu Bayuda nabo hari igihe batari bafite umuhanuzi umuhanuzi Obadiya tubona muri Bibiliya bavuga ko yahanuye mu gihe cya Yehoram reka ngende nkoresha amazina yabo muzi kugira ngo ntaza kubacanga kubwa amazina y'abami benshi barimo Obadiya mubona yahanuye mbere ahanura ku ngoma ya Yehoram mu bwami bw'u Buyuda yari uwi Buyuda wewe Eliya amaze gupfa buri Eliya na Elisa bahanure muri bwa bwami bwari bwariyomeye butumviraga Imana navuga ko batumviraga Imana kuko abami benshi bagiye bajyaho bakoze ibyangwa n'Uwiteka cyane ariko mu gihe cya Elisa yigeze kuza umugabo witwaga Yehu wasimbuye Yoramu umuhungu wa Habu amaze gupfa amusimbuye rero icyo gihe Yehu yatangiye neza ariko nabasoza nabi twakomeje mu gihe cya Obadiya amaze kwigendera haje umwami witwaga Ahaziya wari umuhungu wa Yehoramu noneho nyuma yatangiye nabi asoza nabi nase nuko byari byaragenze haza umubyama witwaga Atariya wigeze kuyobora ubwoko bwa Isirayeli igihe gitoya Atariya bavuga ko yari mama wa Ahaziya nawe mwumva yuko amateka avuga ko yakoze ibi byinshi yigeze no kwica abana b'abahungu be hanyuma icyo gihe rero nawe yatangiye n'abasoza nawe mu gihe cy'Atariya nta muhanuzi wari uhari ahubwo undi muhanuzi nyuma Obadiya yaje kuza witwaga Yoweli Yoweli yahanuye mu gihe cy'umwami witwaga Yehowasi icyo gihe bavuga ko Yowasi cyangwa se Yehowasi yakoze neza gitangira ariko asoza nabi mu gihero cya Yoweli nta wundi muhanuzi wari uhari kuko na Elisa yari amaze kugenda bameze nk'abangikanye gato na Elisa arigendera arasaza kuko iyo bavuga Elisa bamubara yuko yaba arashaje imyaka 2014 mbere y'ivuka rya Kristo kandi Yoweli okay, Yoweli yaba yaraje nyuma gato aho ngaho nawe. Muri nyuma ya Elisa bavuga ko abahanuzi babaye nk'ababaye ingume nabwo nta bahanuzi bakuru bari bahari. Elisa yabayeho ashaje hamaze imyaka myinshi nta wundi muhanuzi uraboneka aribwo yigeze kuza undi muhanuzi witwaga Amose. Ubwo ni muri bwa bwami bwa Isirayeli bwarivumbuye bugacikamo kabiri. Amosi buriya yaje ahanura mu gihe kimwe yahanuragamo yahanuye ku ngoma y'umwami witwaga Yerobowamu wa kabiri n'uwitwaga Zekariya umuhungu wa Yerobowamu n'uwitwaga Shalum n'uwitwaga Menahem n'uwitwaga Pekahaya hanyuma icyo gihe Amosi buriya yahanuye akurikira navuga ko bahanuye mu bihe bimwe n'uwitwaga Hoseya bahanuriye rimwe mu gihe kimwe na Yona bahanuriye rimwe mu gihe kimwe n'uwitwaga Mika
Yes, hanyuma narimo mvuga ko muri icyo gihe buriya Mika witwaga umuhanuzi witwaga Mika Hosea Amosi bahanuriye mu gihe kimwe bahanuriye babami narimaze kukubwira benshi ubisoma mu gitabo cya kabiri cy'ibyo cy'iby'abami guhere ku gice cya 13 kugera ku gice cya 17 ayo mateka agenda avugwamo noneho rero muri Isirayeli buri gihe bano bami bahanuraga abo ngabo nkubwiye Hosea Amosi Yona Mika nicyo gihe rero umuhanuzi yitwaga Yesaya buriya Yesaya bayo mu gihe cya Amosi Hosea Yona na Mika bakanavuga amateka akavuga yuko Mika yajyagava muri bwa bwami bwari bwariyomoye bwa Samaria akaza no guhanura hehe I Yerusalemu yavaga I Samaria akaza no guhanura I Yerusalemu buriya Mika bavuga ko yahanuye ahantu habiri amateka niko abivuga Mika buriya bavuga ko yakoranye na Yesaya cyane navuga ko yazaga yuzuza ibye kandi mu gihe cya Yesaya hanuraga yahanuye hariho umwami witwaga Uziya reka mbone no kuvuga aka kantu Uziya njya numva babigisha benshi bigisha nabo bakavuga ngo mugengo ngo ku ngoma ya Uziya ngo Uziya amaze gutanga ngo igihe umwami Uziya yatangaga ngo Yesaya yabonye Imana bakafata Uziya nk'umuntu wari wabangamiye Yesaya kugira ngo atabone Imana harimo nabigisha bakavuga ngo ngo Yesaya ngo icyo gihe yibiraga mu rugo rw'ibwami ngo ageraho yibagirwa Imana ibintu nk'ibyo ngibyo n'amakomantari njya numva ariko atariyo ntabwo ariyo impamvu bavuga ngo ku ngoma y'umwami Uziya Yesaya yabonye Imana ni chronology abari nko kubara hari imyaka ni nk'aho bavuze ngo mu gihe 1900 runaka Yesaya yabonye Imana ubwo rero abantu bajye babikosora hari abantu njya numva babyigisha kandi ukumva yashyizemo imbaraga aravuga ati mu gihe kimwe cya Uziya cyarapfuye ngo Yesaya yabonye Imana ntabwo ari byo ni ukubeshya ubwo icyo gihe Mika na Yesaya barahanuye ku ngoma ya Uziya bahanura ku ngoma yitwaga Yotamu wanakoze ibyiza kuva atangiye ingoma ye kugeza nashaje biri mu ngoma mu gitabo cy'ingoma za kabiri igice cya 27 hanyuma barakomeza baranahano no ku ngoma yitwaga Ahazi kugeza ku ngoma yitwaga Hezekiya wari umuhungu wa Ahazi ubwo ngira ngo nibyo naba mvuze kuri abo bahanuzi reka rero mbe ngarukiye aho ngaho kugera myaka 722 ba bantu bari baragiye bakiyomora bwa bwami bwiyomoye bwariyomoye bukayoborwa na wa mugaragu wo kwa Salomo witwaga Yerobowamu mu myaka 722 havutse ibibazo bikomeye cyane Mikali yarabibahanurira yabibabwira nkumvisha ibyo Mikali yahanuye icyo gihe ubuhanuzi bwari buri muri icyo gihe Mika hanura ndetse n'abandi batandukanye ariko reka nihitire mu bwami kaburampagije nkumvisha ibyo yahanuraga muri icyo gihe cye reka nkoreshe wenda ubuhanuzi bwa Mika igice cya kabiri umva uko yavuze yaravuze ngo bazabona ishyano bagambira gukora ibyaha bagakorera ibibi ku mariri yabo iyo buke barabikora kuko bishobokera amaboko yabo kandi abifuza imirima bakayitwarira n'amazu bakayigarurira bagirira nabi umuntu n'inzu ye ndetse umuntu n'umwandu we nakubwiye ko buriya bwami bwari bwaragiye bukiyomora bw'i Samaria bari basigaye bakora ibibi byinshi n'abami babatwaraga icyo gihe babatwaraga ariko bakora nabi nuko rero arabahanurira Mika arabwira ngo nicyo gituma Uwiteka avuga ati dore ngambire guteza uyu muryango icyago ntabwo muzagikira cyangwa ngo mwongere kugendana umujindiro kuko icyo gihe kizaba ari igihe kibi uwo munsi muzaba iciro ry'umugani bazacura umuborogo bababaye bazavuga bati turapfuye umwandu ubwoko bwanjye yawuhaye abandi yemwe ko yawunyatse imirima yacu yayigabanyije abagome icyo gituma mu iteraniro ry'Uwiteka utazabona uwo kugeresha isambu umugozi babwira abahanura bati ntimugahanure ntibazabahanurira koko kandi biteye isoni ntibizashira wanzu ya Yakobo we bizabazwa ngo mbese umwuka w'Uwiteka waraheze mbese ibyo niwe wabikoze amagambo yanjye ntacyamarira ugenda utunganya ibi
yabibahanuriye muri iyo myaka irimo yegera umusozo w'ibyo ngiye kukubwira hafi aho ibyo yararimo ahanura yabihanuraga ku ngoma y'umwami witwaga Hosheya waje nyuma gatoya muri iyo myaka nibwo abashuri bari bagiye kuza kubanyagarero sasa myaka 2022 biravuze ngo bazabanyaga ngo bavuge ngo ubutaka bw'umwandu wanje ngo yabugabanyije abagome n'abashuri yavugaga abo bagome n'abashuri baje rero hanyuma barabanyaga barabatwara barabajyana ingabo z'abashuri zaraje muri icyo gihe zinyaga ingabo zinyaga ubwoko bwa Isiraheli zirabanyaga zirabatwara mu bantu bagiye icyo gihe hari harimo n'umuntu zitwaga Nahumu muri iyo myaka Nahumu buri yanyaze baragiye mu bunyage abasiriya barabatwaye cyangwa se abashuri buriya ubwoko bwa Isiraheli cyangwa se ya miryango 10 yo muri Isiraheli yariyomoye niyo yabanje kunyagwa iragenda bamaze kuyijyana umuhanuzi waramutsemo n'umwe cyangwa se wasigaye wakomeje guhanura mu gihe cya mbere yarahanuye yitwaga Nahumu ahanurira mu bunyage bavuga ko yahanuriye mu bunyage ariyo mpamvu ariko bamwe bakavuga ko yabaratangiye guhanura mbere y'ubunyage ari naho yavuze andura akavuga ngo doruvunagura zamuki imbere yawe bivomera amazi azabahagije mu gihe cyo kugotwa nibyo arimo ababwira bamwe barabyanga abandi barabipinga ariko nyine igihe cyarageze barabibona nyine nibyo byababayeho Okay reka tukomeze tuganire nkomeze naringereje nakubwiye ko icyo gihe umuryango cyangwa ubwoko bwa Isiraheli ya miryango 10 imaze kunyagwa hari yasigaye umuryango navuga ngo ya miryango ibiri yasigaye i Yerusalemu iyo nta kibazo yari ifite na gito ahubwo nta kibazo bari bafite na gito bikomereje ubuzima bwiza Yesani bwa bahanuriraga amahoro ababwira iby'amahoro ababwira iby'umurwa ababwira ibya Mesiya uzaza ariko wibuka arano yababwiye mu gice cya gatanu reka nkubwire ijambo yababwiye nabo yararimo abateguza ababwira ibigiye kuzababaho bamuca amazi nyine bakajya baseka bamwe nyine ni nk'uko uyu munsi nyine Imana ibivuga ibintu abantu bakumva nyine ni ibintu bisanzwe sa hano iyo myaka 2020 ndaza kukubwira imyaka rero byabasohoyeho wumve noneho nawe yes Yesaya tangiye guhanura mu mwaka wa Uziya nyine. Uziya wanakoze neza ariko nyuma kaza gusaza nabi nabikubwiye. Yesaya tangiye guhanura mu mwaka wa 1740 gutyo kugeza mu mwaka wa 1680 na kanga yari umuhanuzi ukomeye cyane hamwe na Mika. None mu gice cya gatanu cya Yesaya arabwira ngo reka ndirimbire umukunzi wanjye indirimbo y'uruzaburwe umukunzi wanjye yari afite urutoki rw'uruzabu ku musozi urumbuka ararutabirira ururimburamo amabuye n'ibindi nk'ibyo abantu murabizi iyi mvugo ya Yesaya iki gice gikunda kwigishwa n'abantu benshi sinkivugaho cyane ariko komantari zimwe na zimwe twagiye dusoma harimo avuga ko impamvu Yesaya yakoresheje iby'uruzabibu ngo kwari ugukangura abisirayeli kuko bari baragiye barasinda bamwe muri bo abayahudi nyine cyangwa se ubwoko bw'iyuda bararengwa bibagirwa uwiteka neza neza bikorera ibyo uwiteka yanga ku ngoma ya Hazi we yanakoze nabi cyane kugeza nashaje ku ngoma ya Manase no ku ngoma yitwaga Amon n'abandi bami bagiye bakurikira ariko ngo baragenda baribagirwa ahantu Yesaya yagize ngo baravuga ngo muze tujye inama ni ku uwiteka avuga yararimo abinginga ababwira ati mugarukire uwiteka araho yatugarukaho mureke tuhindure imigendere yacu tugarukire umwami Imana ariko nyine ntibamwumva ikigero yahanuraga afatanije na Mika ibyo yavugaga ibyo Mika yavugaga Samaria araza kanavuga Yerusalemu nabikubwiye ariko abisamaria ni babanje kugenda mbere bagira ngo yewe n'amakuru baranayamenya yuko abisamaria bagiye ariko abiyudaya ntibyabigisha ntibagira icyo babikoraho ari nabyo byaje kubasora nabo hanyuma rero mbo nyuma yesa yahanuye umugabo witwa haba kuki nyuma yesa na Mika abwo abandi bari baragiye naho makajyanurira muri ubwo bunyage
hakomeje hanura umugabo witwaga Habakuki na Zefaniya na Yeremiya ndetse na Ezekiel. Buriya bavuga ko byari bihe by'amaganya cyane, ariko Ezekiel yabahanuriraga batarajyanwa, ariko Yeremiya we yahanuye bakiri iwabo muri Yuda. Muribuka ibyanditse mu buhanuzi bwa Yeremiya, ndumva ari 37:8 gutyo, aho yahagurutse agahanura akavuga akizirikaho imbago ebyiri, akavuga yuko uko izo mbago ngo aziziritseho ariko bagiye kuzajyana ubwoko bwa Isirayeli ngo bazabujyana kandi nabi. Hanyuma umugabo umwe yitwaga umwe w'umuhanuzi umwe yitwaga nde nibagiye izina yitwaga 37 hari. Ok, ndaza kubona izina rye. Urumva umuntu aba yarasomye ibintu byinshi, arya rimwe na rimwe amazina amucaho, arahaguruka arazivunagura, aravuga ngo dore uko Uwiteka avuze ngo uko mvunagwiza imbago ngo niko Imana ikuye uburetwa kuri ku bwoko bwa Yuda bwa Yakobo, Abayuda ngo ntibazajyanwaho ubunyage ngo kandi nyuma y'imyaka ibiri ngo Uwiteka atanze amahoro. Imana iramureka. Yeremiya arigendera ngo arongeraga Imana iravuga ngo asubire umubwire ngo umuhanuzi yemerwa ko umuhanuzi hano amahoro yemerwa ko amahoro abonetse. Ngo ikindi mubwire ngo nyuma imyaka ibiri itarashira uzapfa. Ibyo rero nibyo byabaye icyo gihe abantu batangira kugira ubwoba, bibaza se ibintu aduhanuriye ko bikomeye bimeze bite. Ariko niko byagenze, Sedekeza no kumugisha inama, abantu baragira ubwoba bakibaza se ibintu avuze ni ibiki. Bageze nubwo bamufunga muri uko Yeremiya afunzwe inshuro nyinshi, yabaga arimo ahanura yuko bagiye kugenda Yeremiya yahanuye biri hafi bobo kugira ngo bisohore, akajya ababwira cyane yinginga avuga ati muragenda nyamara. Icyo gihe Sedekeza no kumugisha inama muri Yeremiya n'ubisomo zabibonamo, kenshi bagiye bamugisha inama, hari ubwo bamufunze, hari ubwo bamukubise, yewe byari bikomeye. Ariko nyine ntacyo byatanze kuko icyo yari ahantu yari yagihanuye n'ubundi byarasohoye, barabajyana. Babajyanye ryari rero? Kubera ko bari banze kumvira Uwiteka mu myaka igeze 586 mbere y'ivuka rya Kristo, barabatwaye. Yuda yaratwawe ijyanwe n'abi Babuloni, nabo barabanyaga babajyana. Rero yari yababwiye ko Nebukadinezari agiye kuza, Sedekiya ajya kumugisha inama arababwira ati umwami Nebukadinezari azaza kubanyaga, ariko aje ari Uwiteka umwohereje, nimumurwanya muzapfa. Reka nkubwire inama yagiriye Sedekiya. Yaramubwiye ati nuko umwami Sedekiya aratuma ajyana umuhanuzi Yeremiya, bihererana mu muryango wa gatatu w'inzu y'Uwiteka. Umwami abwira Yeremiya ati hari icyo ngiye kukubaza, ntugire icyo umisha. Yeremiya abwira Sedekiya ati nabikubwira ntiwanyica, kandi ninkugira inama ntuzanyumvira? Nuko umwami Sedekiya arahira Yeremiya rwishwa ati arambwira ati nkurahiye Uwiteka uhoraho waduhaye ubu bugingo, ntabwo nzakwica. Maze Yeremiya abwira Sedekiya ati uko niko Imana nyiringabivuze, nusanga ibikomangoma by'umwami wa Babuloni nibwo ubugingo bwawe buzabaho, kandi uyu murwanto uzatwikwa, nawe uzabaho n'ab'inzu yawe. Ariko nutemera gusanga ibikomangoma by'umwami wa Babuloni, uyu murwa uzatangwa mu maboko y'Abakarudaya kandi bazawutwika, nawe ntuzabava mu maboko. Maze umwami Sedekiya abwira Yeremiya ati Abayuda bagiye kuyoboka Abakarudaya, ntinya ko banshyira mu maboko yabo bakanshinyagurira. Niko yavuze icyo gihe ni Sedekiya yasubizaga uyu muhanuzi. Hanyuma ariko Yeremiya ati ntibazagutanga, ndakwinginze umvira ijwi ry'Uwiteka rivuga ngo nkubwire, nibwo uzamererwa neza kandi ubugingo bwawe buzarama. Emera kugenda, niwanga kugenda iri jambo ry'Uwiteka yamenyesheje ngo dore abagore bose basigaye mu nzu y'umwami w'Ubuyuda bazashyirwa ibikomangoma by'umwami w'Ubuyuda w'i Babuloni, maze abo bagore bazavuga bati inshuti zawe zaragushutse uremera, none ubwo ibirenge byawe bimaze gusaya mu byondo bisubira inyuma. Hanyuma rero maze Sedekiya yabwira Yeremiya ati he kugira umuntu umenya ayo magambo, he kugira umuntu umenya ayo magambo tuganiriye, iko byarangiye. Urumva yarimo amugira inama ati mwemere kugenda, ntacyo muzaba nubwo nyine bitoroshye, ariko muzagenda. Nimutagenda hano bazahatwika ndetse nawe bakwica. Igihe Yeremiya yahanuraga rero na Ezekiel yarahanuraga, icyo gihe
byari bihe by'amarira cyane hari rero abami ba Sedeki bunini washoje ubwo bwami kugeza ubwo baje no kubunyaga Sedeki akiri umwana babajyana babajyanye babatwara ibaburoni Yeremiya we yakomeje guhanura ariko avuga ko Ezekiel yaguye mu nzira yaje gupfa barabajyanye abahanuzi bamanutse bakajyayo bakomeje no guhanura nakubwiye ubwami bwa mbere bwabanje kugenda bwa bwami bwa mbere bugezeyo Danieli nawe nibwo yahanuriyeyo muri ya myaka ya nyuma agenda ababwira ibyo bazabona muribuka ko mu gitabo cya Danieli nawe waje guhishurwa ibintu bikomeye cyane n'uyu munsi tukigenderaho hanyuma rero Danieli yahanuriyeyo nyuma haza ba Yeremiya Yeremiya we yarahanuye ava yavuye ibuyuda hanura aragenda kugeza nubwo banyazwe ajyanwa muri Babuloni akomeza guhanurirayo nabwo hahitavuka abandi bantu zari barimo witwaga Zekariya na Hagayi Hagayi buriya na Zekariya bahanuriye mu bunyage n'undi witwaga Maraki ubwo bibirika nkaba ndayisoje neza isezerano rya kera abahanuzi bose barimo nkaba ndabasoje ubwo wowe niba ari cyo udasobanukiwe wambaza